imibanire y'abantu batabana hafi n'ubwigorana cyane cyobara gushimangira umubano w'ukuri ndetse no gukomera hagati y'abakundana kuba buri wese yibana bishobora kuzana inzitizi yego nibyo ariko kubyumva neza n'uburyo bwo guhanahana amakuru neza bishobora gutuma abari mu rukundo barushaho gushikama ndetse no gutera imbere mu rukundo rwabo muri iki kiganiro turagaruka cyane ku buryo bwo guhangana n'impogamizi ndetse n'uburyo bwo gucunga neza umubano ku bakundana batabana hafi mbese umwabakure yundi ndabasuje kandi bayikaze mu kiganiro cyacu Ruganze n'umunsi nyine tugiye kurebera hamwe ubwo buryo bwo guhangana n'intera ndende mu rukundo njye wakuzanyije ikiganiro kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist bayikaze uburyo bwa mbere bw'ingenzi no gushyiraho inzira zikomeye zo kuvugana guhanahana amakuru n'ingenzi cyane mu mubano wariwo wose ariko cyane cyane ku babana batari hamwe shyiraho uburyo bunoze bwo kuvugana nko gukoresha amashusho guhamagarana kuri telefone ubutumwa bugufi cyangwa se nyine gutumanaho binyuze mu nyandiko guhanahana amakuru kenshi kandi mu buryo bunoze bifasha cyane kugabanya icyuho cy'amarangamutima ndetse no gukumburana biterwa n'intera ndende ikindi kintu cy'ingenzi no gushyiraho intego zifite isoko muganire ku byo mwifuza ku mubano wanyu mubinyangamugayo kuri buri wese ku byifuzo intego ndetse n'ibihe mugomba kugenderaho kumenya ibyo mugenzi wawe atekereza bizagabanya imyumvire itariyo ndetse binubake urufatiro rwizewe ikindi kintu cy'ingenzi abakundana umwe ari kure y'undi bagomba gukora gitegura guhura nawe kuri gahunda tegura gahunda yo guhura kenshi kugira ngo mugire ibihe byiza ndetse n'igihe cyo kumarana kugira ngo mugire ibihe byiza byo kumarana ibihe bigenewe guhura bishobora kuba isoko nziza y'ibyishimo ndetse bikanabafasha cyane guhuza amarangamutima igihe mwatandukanye nyine mbese mutakiri kumwe igihe mwatandukanye urumwe yasubiye haba burya ngo kabaho kabayeho koresha ikoranabuhanga kugira ngo mukomeze guhura gusurana mu mashusho ubutumwa bwihuse ndetse no gukoresha imbuga nkoranyambaga muri rusange bishobora gutuma intera ndende idakomeza kuba inzitizi sangira ubuzima bwawe bwa buri munsi ohereza amafoto kandi ukoresha ikoranabuhanga nyine kugira ngo mugire uburyo bwo kugaragara nubwo mwaba mutari kumwe ikindi kintu cy'ingenzi ni ibikorwa bisangiwe n'ibikorwa byo kwishimisha mwihangira uburyo bwo gusangira ibikorwa nubwo mwaba mutari hamwe ushyira amaso ku rubuga rw'inyandiko muhuriyeho mwembi kureba filimi imwe gusoma igitabo kimwe cyangwa se gukina imikino y'ikoranabuhanga hamwe bishobora kubahuza ndetse bikabongerera ubusabane nubwo mwaba mutari kumwe ikindi kintu cy'ingenzi ni icyizere n'ubusabane nyine kubaka icyizere binyuze mu gusangira byose ni ingenzi cyane menyesha mugenzi wawe ibijyanye n'ubuzima bwawe bwa buri munsi inshuti zawe ibyo ukora nyine nuko akazi kawe kaba kagenze icyizere burya ni urufatiro rw'umubano mwiza uwo ari wo wose kandi kukigumana birushaho kuba byiza cyane ku bantu batabana hamwe mbese umwe ari kure y'undi long distance relationship ikindi kintu cy'ingenzi ni ukwimakaza ibikorwa by'ingenzi ibinini n'ibito kwimakaza burya ibikorwa by'ingenzi binini n'ibito mu mubano wanyu byabafasha cyane waba ufite umunsi mukuru intego wihaye ku giti cyawe kugeraho cyangwa se umunsi wasoje icyumweru cy'ingorane nyine wahuriyemo n'ibintu byinshi cyane cyangwa se cyakirimo stress ugira uburyo bwimbitse bwo kubyishimira mwembi ndetse nubwo mwakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga mukabyishimira nabyo ni byiza byabafasha teza imbere kandi ubwisanzure ku giti cyawe nacyo ni ikintu cyabafasha igihe umwe ari kure y'undi mugihe ari ngombwa kugira umubano ukomeye ni ngombwa cyane kandi guteza imbere ubwisanzure ku giti cyawe komeza gukurikirana intego zawe ku giti cyawe inyungu zawe ibikorwa bigutunga kugira ngo mwese mukomeze gutera imbere nubwo mwaba mutari kumwe shyiraho kandi imikorere n'uburyo bwo guhura ndetse no guhuza shyiraho gahunda n'imiterere yo guhana amakuru ndetse n'uburyo bwo guhura
gukora gahunda ifite gahunda izwi itanga icyizere ndetse no kwizerwa. Bifasha cyane ko mwembi mwumva mushyigikiwe kandi mufashwa. Guhuza amasaha y'intera zitandukanye nabyo birafasha cyane. Niba mufite amasaha atandukanye, mbese mudahuza amasaha, ihanganirane ku buryo bwo kubinyuramo neza. Tegura uburyo bwo kuvugana mu masaha meza mwembi aboroheye kandi mwihanganira ibihe bya buri wese. Koherezanya impano zitunguranye nabyo ni ingenzi cyane igihe ukundana n'umuntu uri kure yawe. Tungura mugenzi wawe n'ibikorwa byiza nubwo mwaba mutari kumwe. Ohereza impano zitunguranye cyangwa se kumutumiriza amafunguro ndetse ukayoherezaho n'ubutumwa bugufi bumwifuriza ibihe byiza. Ibingibi byose bizajya bigaragariza mugenzi wawe urukundo ndetse binazana ibyishimo n'ubusabane hagati yanyu. Ikintu cy'ingenzi ni ugutegura ibyo hazaza. Muganire ku byo hazaza hanyu, shyiraho intego kandi mutegure igihe mwaba mutakibana umwe ari kure y'undi nk'uko biri ubu ngubu. Ibingibi bizatuma mubona icyerekezo n'icyizere ku byo hazaza h'urukundo rwanyu. Nimugana ku musozo, imibanire y'abantu batabana hafi isaba kwihangana, guhana amakuru ndetse no guhanga udushya twinshi mu guhangana n'imbogamizi zituruka mu kuba mutabana. Muri ibi bihe rero by'imbogamizi, abakundana bashobora kwiyubakamo ibihe byiza ndetse no gushimangira urukundo rwabo, bagashyiraho urufatiro rukomeye cyane rw'umubano urambye. Mumenye neza ko mu gihe hari urukundo n'uburyo bwo guhana amakuru neza, urukundo rushobora gutsinda ibizazane cyangwa se ikizamini cy'intera ndende. Kuba umwe ari kure y'undi bigafatwa nk'aho bidahari. Ikindi kiganiro Ruganzi. Niba wagikunze kura like, kura subscribe kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana ndetse ujye uhita ubona ibyo dushyizeho tukibishyiraho. Dufasha kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse twaguke. Hanyuma ndabitsa ko burya tubahuza n'inzobere mu by'imibandire n'ubuzima bwo mu mutwe, abatherapist. Ukeneye kugira uwo muvugana, watwandikira unyuze kuri adresi tuba twatanze ubundi tukaguhuza nabo. Njye wakusanyirije iki kiganiro kandi wakibagezagaho ndi Muhire psychologist, naho utambukira ikiganiro. Thank you.